Nujya muri salon bakakogosha, ukajya mu cyumba kukoza mu mutwe. Ehe, ngo bakoza mu mutwe pe. None agatekinike kaje ko gufunga ko. Ngo basigaye bafunga harya inyuma, bogereza abakobwa nyine, ni abakobwa nibo boza aho abantu. Kuki abahungu batoza bo? Hasi umuhungu yakoza ra. Umuntu ngo ikiremwa cyagiye kumwoza mu mutwe, ngo agiye kumva ngo yumva ngo amushyize amabere mu bikanu. Aramubaza ati: Hanyuma? "Se," ati, "ibyo ni ibiki?" Nyine ndi kukoza. Ati urumva, ati nayo ni package. Aravuga ati: "Vuga uvuye." Hari ukundi babigenza. Oya, ngo yabanje kurenza amaboko ngo mu gituza, bamuvanyemo ishati, akora mu isengeri. Baravuga ubundi ngo barakubwira ngo amazi ataza kukumenekaho. Ati: "Vanamo ishati ishati." Izane tuyimanike hariya. Ugasigara uri aho nyine. Akora avuga ko wagiyeyo. Wowe se ntabwo ujya muri salon? Ntabwo ntibanyogoshera hano ureba. Oya, ntabwo mbibona njye. Oya. Okay, ngira ngo abumvishe mwumvishe, niya gahunda ya nzababwira paka mutanyumva nabi. Ubutumwa bwatambutse, kandi nkubwira ngo nkorera follow aho hasi, tujye dukomeza tubane buri munsi. Nkwibutsa yuko ukeneye umushoferi mwiza, ukeneye imodoka, waduhamagara kuri iyo nimero uri bubonaho hirya, ubundi tukagutembereza mu gihugu cyose, wikishyira muri risk rwose. Twara umushoferi mwiza n'imodoka nziza. Ciao ciao.